Ibihe byiza kuri mwe nshuti z'akadasohoka za Imbaduko TV. Tugeze muri wa mwanya mukunda muri benshi, aho tubacira imigani ibahugura ikanabasusurutsa. Ni imigani ivuga ku nyamaswa zo mu ishyamba, izo mu ngo, inyoni zo mu kirere, ndetse n'ivuga ku bantu. Njye ndi inkomarume yanyu, ibyo ntarabona nabisanze aho ntaragera. Reka nze mbacira umugani, babambuza umugani, n'uzava ika mugani azasanga ubukombe bw'umugani buziritse ku muganda w'inzu. Ubusa bwaritse ku manga, umuyagura bwarurira, uruvu ruravugiriza, agaca karacuranga, nyiramusambi sabagira inanga. Harabaye ntihakabe, harapfuye ntihagapfe, hapfuye imbwa n'imbeba, hasigara inka n'ingoma. Kera habayeho. Nyakwezi igice cya kabiri. Nyakwezi yari yarashatse kure, noneho iwabo bohereza murumuna we n'umuja ngo bajye kumusura. Bageze mu nzira, umuja ashuka uwo mukobwa ati "Mpuwo mwambaro ndebe kumbereye." Awumuhaye arawugumana. Bageze kwa mukuru we, umuja aba ari we wakirwa neza, murumuna we bamugira murinzi wa nyoni. Bahaza kubimenyeshwa rero n'ubutumwa abo bombi bazanye. Uwo bagize umuja aboga ibintu byiza byose, nawe uwo baketse ko ari umwana wabo aboga ibitagaryo, ingasire n'ibindi. Umuja baramwica, umwana baramuhongera, baramuherekeza arataha. Umugabo yarihoreye abyara umwana w'umukobwa, hakabaho umugabo utuye mu buha bwa ruguru. Amaze kubyara umwana w'umukobwa, bukeye umugabo aza kumusaba, azana inka aza gusaba uwo mukobwa. Noneho umukobwa aragenda ajya kurongorwa. Amaze kujya kurongorwa, bakagira undi mukobwa mutoya umukurikira. Se aravuga atayiwe, ubona umwana wanjye uri kure koko? Nk'ubu nzabigirana. Noneho abwira wa mukobwa we ati "Mbeye nabatuma mwagira mu buha bwa ruguru, undi atuzanshakira ibyo ngemurira mukuru wanjye. Uzanshakira inkongoro nziza, uzashaka ibicuba byiza, uzashaka ibiseke byiza, uzashaka urusyo rwiza, uzashaka ingasire nziza, maze utereke mu nda yanjye. Nzabijyana mbigezeyo kandi uzanshima." Abaza Nyakaja ati "Mbe Nyakaja, ubu wabatuma kuri Nyakwezi mwagenda mukamusohoreza ubutumwa mbahaye?" Nyakaja ati "Nabisohoza." Noneho umukobwa batekeye insyo, bamuterekeyemo inyana z'amashashi, bamuterekeyemo ibyansi, ibicuba, ibisabo, ibintu byose by'ibikorwa n'urusyo n'ingasire. Inkangara zari zitaraza, hari ibiseke bya Kinyarwanda byahoze kera ku ngoma yo hambere. Noneho umukobwa aragiye, ageze kwa mukuru we, Nyakaja abwiye wa mukobwa ati "Yewe wo kanyagwa we, zana nigeriye imyambaro yawe maze ndebe ko imbera." Umukobwa arayigeze, umuja amaze kuyigera baragiye. Wa mukobwa wa wa mugabo aba ari we uba Nyakaja. Noneho aragiye, bicaye aho, mukuru we aragabuye, abonye wa wundi wambaye neza, wa muja wabo asuzuguye murumuna we, ntiyamenya ko ari murumuna we. Amenya ko uwo mukobwa w'umuja wabo ari we uje kureba mukuru we. Bakaba bahinze uburo, muramu we akamubwira ati "Jya kundindira uburo." Uburo aragiye araburinze. Hari undi mugabo bari babangikanyije, umwana akagenda abaye nabi cyane, kandi se yaramwohereje, ari mwiza, ari inkumi nziza, yambaye neza, ahinduka mubi cyane. Umukobwa agatera inyoni ati "Hosheho gatsindwa we." Umukobwa akavuga ati "Mboge mboge mboge, inka nziza data yampaye zo gutura Nyakwezi mu buha bwa ruguru. Mboge mboge mboga, amasimbi meza data yampaye ngo nshyire Nyakwezi mu buha bwa ruguru." Haza kuza umugabo babangikanyije, aragiye abwiye muramu wa wa mukobwa ati "Yewe." Undi ati "Atuzi ko wiyimye ibintu byinshi." Undi ati "Ese byiki?" Undi "Atuzomboke, uriya mwana mwashyize mu nyoni ubanza ari muramu wawe." Ati "Ntabwo ari muramu wanjye."
muramu wanje n'uyu nguyu uri muhira. Undi atoya, ibintu nabonye byakubise umusozi byuzuye, avuga ngo mboge mboge, aboge aboge inka nziza se yamuhaye ngo ashyire nyakwezi mu buha bwa ruguru. Ni muramu wawe kandi n'inka bari bohereje n'ibintu byinshi. Nuko abwira muramu we ati maze uzaze nko ku gasusuruko inzara imaze kumurya, uzarebe ibintu agaragaza. Umugabo aragiye abibwiye umugore we, bukeye bamushubije mu nyoni agiye kurinda uburo mu mibande aho mu ncoce aho babuhinze. Noneho aragiye mu gihe cy'agasusuruko kamaze gukwira, mu gihe abana b'abangavu barira mbese bashaka gukora mu nkono za ba nyina. Noneho umwana aratangiye ngo mboge mboge, mboge inka nziza data yampaye ngo nkire nyakwezi mu buha bwa ruguru, mboge mboge, mboge urusyo rwiza data yampaye ngo nkire nyakwezi mu buha bwa ruguru. Nuko noneho umugabo aragiye abwiye umugore ati yewe wo kanyagwa we, twariye muramu wanjye wariye murumuna wawe, ko kwirishyano tuzarikwiza hehe? Araje bamuhaye amata, ubundi bamuhaga umujago. Umwana atoya ni mumpere mu cyansi mwamperagamo kibi kitogeje, nanone ntacyo bitwaye. Ubwo se noneho mubigize mute? Kuki mumpaye ibiryo byiza ni kuki? Mukuru we aramwinginze ati maze mwana wa data, sinabimenye sinabimenye, ngaho ngaragariza ibyo so yagutumye ngo unzanire. Undi atoya ntabyo yampaye, ngaho nimubwire uriya mukobwa mwafashe neza abibabwire. Ati ngaho nyakaja nyakaja, ati mboge mboge, mboge inka nziza data buja yampaye ngo nkire nyakwezi mu buha bwa ruguru. Akaboga ibikeri, akaboga imbeba, akaboga ibintazi byose, arakubita ikirago aracyuzuza. Noneho murumuna we aravuga ati maze mwangiriye nabi cyane, nimuze mbereke. Nanone nabaye nabi ntahi wacu, nkwereke nyakwe, nkwereke ubutumwa data yampaye ngo nkuzanire. Ati nimusasa ikirago hariya. Bashashe ikirago, ati mboge mboge, mboge inka nziza data yampaye ngo nkire nyakwezi mu buha bwa ruguru, mboge mboge, mboge inkongoro nziza data yampaye ngo nkire nyakwezi mu buha bwa ruguru. Maze arakubita ikirago aracyuzuza. Mu gihe amaze kubiboga byose, ibyiza byari byuzuye mu nda ye, noneho abwiye muramu we umwana yafashe bwa bushambara bwe ati ndatashye. Muramu we amuhaye inka amashasha abiri y'inka. Undi ati ntayo nshaka. Muramu we amwongeye inka ibyaye impete, aranga ati ntabyo nshaka, nimumperekeze ntahe rero. Muramu we agize nyakaja amukubise icumu aramwisha. Umwana amushyize imbere na za nka azishyize imbere, azishyiriye sebukwe ati nyakaja naramwishe, yambuye undi mwana, nyakaja aba ari we dufata neza cyane, uyu nguyu wawe tumufata nabi. Undi atukajya kunyicira umuja. Ntabwo bishoboka rero, ntabwo wanyicira umuja kandi naraguhaye abana banjye, ntabwo bishoboka. Noneho umukwe we ahashyira inka eshanu zose, iza muramu we zagiye ari eshatu n'iza nyakaje ebyiri. Umugabo aragiye, ibintu aratunze aratunganirwa, sijye wahera, hahera umugani.